Hello, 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 my people, what's up, my people? Mumeze mute? Nkuko mubimenyereye, iyi channel ibazanira utuntu tw'ubwenge. Aracyari umuhungu wanyu, Subuhi Ciciri Fab G ya noneho byise amagambo nk'uko ibintu by'ubwenge kandi byiza mutamenyereye kuri channel. Umunsi wakibaza, uyu munsi tugiye iki? Uyu munsi rero bazaniye akantu k'ubwenge gatera urujijo abantu benshi cyane, bibaza ngo: "Se why? Se bimeze bite?" Hari ukuntu ushobora kujya kugura telefone, wajya kugura telefone ukabona telefone iruzuye 100%, ukayikoresha mu gihe uri kuyitesitinga hafi iminota 20 cyangwa 30, itaravaho n'agakoni na kamwe, ubona telefone icyuzuye, nyamara umuriro uri kugira ute? Uri kuvamo, ariko wowe ntubibone, akaguma 100%. Sasa mwereke ukuntu ako kantu gakorwa. Nujya no kugura telefone uzabanze umenye wagwan ese ni iki? Ni twagiye. Gusa mbere y'uko mbibereka, banza ukore ukazogera, ukande subscribe n'akazogera, ntukibagirwe usharinge no ku nshuti zawe, kuko kubona ibi bintu wenyine ntacyo byakumarira, kubera ko tuba twabikoze ngo ni inyigisho tuba twatanze ngo imenywe n'abantu benshi, sibyo? Kubyihererana wenyine ntacyo byakumarira. Nk'uko nabimenye nkumva nawe wabimenya, wumve ko na mugenzi wawe yabimenya. Okay, nshimire abantu basanzwe kuri iyi channel tubana buri munsi, ndetse nawe mushyashya ndagusaba kudushyigikira. Urakaza neza mu muryango mugari, uhawe ikaze. Subscribe please, sibyo? Nani share, utwandikire muri comment ubutaha icyo tuzakubwiraho niba ari icyo udasobanukiwe neza. Okay, twagiye. Uraza muri setting yawe nk'ibisanzwe. Ibintu mbona mbibereka, ariko uraza uramanuka hano hasi, uza aho bita muri system. Urashaka uramanuka iri jambo bita developer option, sibyo? Developer option urikandeho, sibyo? Ariko ngarutse hano, mpagaze hano, hari videwo ubushize nabakoreye igaragaza uburyo ufungura aka kantu aka ka developer option, sibyo? Ka developer option, sibyo? Naberetse ukuntu umuntu agafungura. Ubwo ni ushobora kuza kugashaka ukakabura bitewe n'uko utagafunguye, sibyo? Ngebwo nubona ukabuze, usubire inyuma urebe videwo mperuka gukora. Yego, videwo mperuka gukora y'uburyo ibijyanye nabyo na telefone, sibyo? Urebe ukuntu bagafungura, sibyo? Nubona ukuntu bagafungura, ugafungure, then uruze ukomezanye n'iyi ngiyi, sibyo? Ahangaha rero icyo nkusaba, umbabarire ntiwemeze ibintu byose ubonye ntakweretse, kuko uramutse wemeje ibintu nakweretse wakicira telefone, sibyo? Ukande ibintu nakweretse, uko wasanga wiciye telefone ukavuga ngo Fabu ngo ibiki ngo n'ibiki, ukaba ugiye kuyikoresha kandi ntabwo baguca amafaranga cyangwa ntibanabishobore. Okay, nugera hano rero, ndizera ko mwavuye gufungura ka kaboro ka developer options. Twaje sasa, manuka hano hasi, ngwino nkwereke. Uramanuka, urascrollinga, umanuke uze ushaka ahantu handitse system UI demo mode. Aka kugira ngo murakabona aka like this, sibyo? Ugakandeho. Nugakandaho hano, urabona hari utuntu tubiri. Hari aka ko hejuru karafunze ariko gasa nkaho kagaragara, aka ko hasi nako karafunze ariko gasa nkaho katagaragara. Sasa ndagira ngo mwitegereze hano hejuru aha ku muriro wanjye mfitemo 21, muri kubibona? Mfitemo 21, ntaragira ute? Ntaracaginga ngo phone yanjye ijye ku 100%. Mfitemo 21, ngira ngo murabibona, sibyo? Dore nta byo kuvuga ngo ni iki, 21. Aka kantu uragafungura gutya, aka ko hasi. Iyo umaze gufungura ko hejuru, urabona ko ako hasi gahita kagaragara. Reba, iyo ugafunze karijima, wagafungura kakagaragara. Harimo 20. Sasa nufungura aka ko hasi, harahita hazamo 100% charge. Hariya hejuru umuriro, uretse nkwereke, wabibonye? Immediately kangahe? 100 ku none nkafunge, reba, wabibonye? Aha ngire ngo wabibonye. Aka kantu atazagira umuntu ukagira ute ukagukora. Mbabarira, icyo nkusabye ni ukunkurikira ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane hano kuri YouTube, niho mbashyirira ibintu by'ubwenge, sibyo? Aka kaboro, niba ukeneye n'utundi twinshi, gumana nanjye kuri iyi channel, ndabazanira ibintu byinshi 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 cyane kandi bitandukanye. Ngiye noneho kubakorera indi video, mubanze mwandike muri comment niba muyikeneye indi video. Niba umuntu kuri WhatsApp, ngira ngo murabizi, abantu benshi kuri WhatsApp umuntu akoherereza video cyangwa ifoto, ukayireba view once, inshuro imwe. Ego, ubwo mutangiye kwibaza ngo byashoboka se ngo kuba ngo wayireba ngo inshuro ushake? Yes, bishoboka ko ya video cyangwa se ifoto bakohereje kuyireba inshuro imwe, wakongera ukayireba inshuro zirenze imwe uyishaka, ukanayisevinga muri telefone yawe. Mwandike muri comment. Comment nizimara kuba nyinshi, mbona ko mwabikunze ibyo ndi gukora, then nanjye ndagira ute? Nanjye ndabakorera iyo video, sibyo se? Hano hantu rero, nuko nababwiye, hano hantu wahicira telefone utagira ibindi ukubaganya. Nzajya ngenda mbereka akantu ku kandi, ako wafungura, ko wafunga, bitewe n'icyo gakora kagufasha muri telefone, sibyo? Sasa rero mugire umunsi mwiza, murakoze kandi ndabakunda. Mukore subscribe na share na like, comment, utubwire icyo twagukoreraho ubutaha. Ngira ngo uracyabona ko phone ikiri ku 100%, sibyo se? Okay, nawe ikaze kuri phone yawe urebe niba gakunda tu.